Nongeye kubasuhuza cyane bakunzi bajye mukomeza gukurikirana Valence Made in Rwanda TV. Uyu munsi noneho bazaniye moderi z'amaribaya. Ni moderi nziza cyane zikunzwe kandi zigezweho. Uturibaya twiza rwose wakambara ugiye ahantu. Twa turibaya twari utumoderi tugezweho uca ahantu hose umuntu akibaza akaribaya wambaye. Urugero umuntu atubona nk'aka karibaya ni keza ko tudashumi kagezweho ariko ntabwo karambarwa n'abantu benshi cyane. Ni ukuvuga ngo nibwo igisohoke iracyari nshyashya ntageragera hanze ngo imenyekane cyane. Ubundi hari moderi usanga ziba zarambawe cyane ugasanga abantu benshi barazambaye cyane, ariko hari n'izisohoka ari nshyashya ku buryo usanga zitaragera ahantu henshi zitarambarwa n'abantu benshi. Uturiho ni uturibaya rwiza nabazaniye, ni abatoranyirije tumwe mu turibaya rwiza kandi tugezweho. Hari abantu benshi baba bansaba ngo se waduhaye ku mariba tukareba. Bwa mbere nari nabereka moderi z'amabaze meza nazo mwarazibonye kandi mwarazishimye mwarabingaragarije. Uyu munsi noneho ngiye kubereka amariba ya meza rwose. Aka kavidewo ntabwo ari karekare cyane, iminota nk'ine karaba karangiye. Na uturiba dutandukanye nabateguriye ngiye kubereka kandi twiza tugezweho turi kwambarwa cyane muri ino minsi. Nkubwira ngo ukeneye indi serivisi iyo ari yo yose, ukeneye gukoresha imyenda, ukeneye kuko wagukorera, nkubwira ngo turabikora. Dufite amamashini, turabikora made in Rwanda. Icyo wakenera cyose gipfa kuba ari ikintu kiva mu mashini, biroroshye n'ako kanya. Kandi dukora ibintu bitandukanye. Ku bantu ba ambasadresi yaho dukorera, dukorera i Kigali ariko ku Gisozi. Wageze mu nshutse ku Gisozi naho ngaho rwose, nubwo Gisozi ari nini. Ukeneye ibindi bisobanuro, nimero yanjye ni 0783492401. Iyi nimero ni iyanjye, iyi nimero iri kuri WhatsApp, iyi nimero ni iy'akazi. Ukeneye ubusobanuro ubwo aribwo bwose, ukeneye gukoresha, ukeneye andi makuru, n'abakeneye moderi. Hari abantu benshi babona moderi bakazinsaba bakambwira ati se barakweretse kuri zino moderi waziduhayeho. Uba uzikeneye nawe wanyandikira kuri WhatsApp nakwereka nta kibazo, nakohereza nawe ukirebera nta kibazo, kandi moderi ziba ni nyinshi. Utu ni uturibaya twiza nabatoranyirije, turimo ibitenge, ubundi made in Rwanda cyangwa ibintu byose by'ubudozi ubusanga akenshi biba biri mu bitenge cyangwa se amatisi, ariko cyane cyane ibitenge nibyo byambarwa cyane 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 nk'amaribaya nk'ubu ngubu. Amakanzu akenshi usanga biba biri mu bitenge. Urabona utu ni uturibaya twiza, nkubwira ati rwose turadukora moderi yose washaka, kandi izi ni nkeya hano naberetse, n'indi iyo ari yo yose wabona iyo ari yo yose twayikora. Nkubwira ngo wowe ukomeza gukurikirana ibintu mbacishirizaho, ibintu mbereka, nimba utarakora subscribe aho ngaho umutuku, wakora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona ibintu byose nshishaho, hanyuma ugakora naho ukazagera kugira ujye ubaha notification zose. Nimba nsohoye moderi nshyashya uhita ubibona, nimba nsohoye ikintu gishyashya uhita ubibona mu ba mbere rwose, ntibigucike. Kandi ikindi nkubwira ngo ushobora gushyira igitekerezo hasi ukambwira uko ubitekereza, uko ubyumva, ndetse ukambwira n'ikindi kintu wakwifuza yuko nazakwereka nkabibasobanurira nkabibereka. Nkubwira ngo namwe mushaka kwiga mbahishiye byinshi, amasomo menshi ndimo ndabategurira ubu ngubu, yaba abashaka kwiga ubudozi busanzwe, abashaka kwiga ububoshyi, mwese amasomo yanyu ngiye kuzamwigisha hano, kandi nyuma yo kuyakishaho nanabigishe nk'uko no moderi narabitangiye mbere hose. Ariko ndimo ndabategurira amasomo ku buryo n'umuntu uri kure waba akora nk'ibyo nkora hari ibyo adasobanukiwe neza bitamugora. Uburyo bitamugora naba namugaragarije ibintu byose uko bikorwa, cyane cyane ko nyamibereka amavideo yatambutse, tukakata nk'iriba ryose tukarirangiza, tugakora nk'ikanzu yose tukayirangiza, kandi akantu ku kandi, ku buryo nimba uri umutayeri udoda wabona ari ibintu bitagoye cyane. Ubwira ngo icyo usabwa kora subscribe. Moderi ni nyinshi, ibintu nzabereka ni byinshi. Uwe kuri subscribe ujye ubasha gukurikirana ikintu cyose ku kindi, kandi nkubwira ngo n'ibindi biracyaza. Utu niko turi bane nabateguriye twiza kandi tugezweho. Nkubwira ngo turagiye dutandukanye, ushobora kuba hari ako wakunze, hari ako utakunze, ariko biterwa n'uko umuntu akunda. Murakoze, nawe ubutaha nzabereka izindi.